sheri warabura ndi mubi cyane nge nuzajya uri kumwe nanjye ujye wizera nta wapima no gukorosinga aho hantu ndi buranda rwana ndi mubi cyane haba no mu kabari buriyo narakaye kabari ndagahagarika bagafunga kubera urukundo ngukunda urabona kuvura zigura magana ibihumbi 2 ibihumbi 3 cyangwa ni 500 kuvura buri iraboneka hari nakari igiti bitaga kuvura ikagura 500 kubona iri kote ryanjye nakubwiye ko ibihumbi 200 amakeya 150 nayiguze mu Bufaransa ariko kubera urukundo ngukunda ngiye kwemera kuri gusasira muri twiryamire burange nakubera iskoti ku buryo hagize n'uwinguza mu kabara yandi ngo baterana amavide ndabayora amajido mu minota 0 bose ukababona hasi nubwo hasi ntari ijana hakaza abasirikare hakaza iki hano ni mu bwatsi bwanjye sibyo ibindi byose byaza wabimbaza sheri ndagukunda nzagukunda kugeza igihe nzapfa kigufura gizano gute sheri sheri waruzi ko nzagwayo ingore we ntare ingore ni ingome we sheri naho ubundi ngewe uramukunda urukundo ngukunda rusumba urwese yakunze abakirisitu urwese Kristo yitangiye abantu ngirwo ngukunda rubenze urw'Imana ikunda abantu iri kunkora mu mutwe gutyo mba nageze mu yindi si banumva nari ku isi y'abantu hano banumva ndahandi nanjye ndi kumwe n'abantu banezerewe shanda gukunda cyane tumaze kabiri tutabonana ubona ko banananutse sheri rwose ngenda numva rwose no mumva umenya tuzajyana njya numva nagusijyana ni bacumugana ngo ibikundanye birajyana tuzijyana rwose ntabwo kujyana rwose ako sheri Yvonne aha niho nakubwiraga sibyo naha nakuze ngo tubariho twaruhukira urabona atari heza se reba warebye rero ashyamba wagira ngo ni muri pariki sibyo buriya ni ubusitani umuntu ashatse yanaryama sibyo shatse nagenda gutya sibyo ntabwo nukuri kwiba ntabwo ngushika sheri sibyo ni ahantu heza ni ahantu heza bye sibyo iyi ni roge roge habwo harenze roge nese roge kwigiyemo urishyura sibyo ibintu byose uvanyemo ukishyura hano kuryama nta muntu twishyuza noneho ngewe ntabwo nyishyura indi wowe se kubera ko wanzanye ahantu h'ubuntu ngo nanjye noneho nta kintu ma ni ukuryama gusa tu ako sheri nkubariza akabazo kigufuri uramuzi inde ngo kigufuri nako wikanze kigufuri kigufuri uramuzi sheri kigufuri wamubwiye ni kigufuri ndamuzi rwose sheri ngize ukuri kigufuri ntabwo yamufungishije umurira amafaranga urabona rwose sheri ibyo bintu kuko burubara urabizi nta kintu nakwifuriza kuzabigira n'ibanga kigufuri ntabwo wamurira amafaranga kigufuri rwose njya amafaranga narayamuriye rwose urabona abantu b'abarezi nka bariya abantu b'abarezi nka barangiye kumurya amafaranga rwose urumva oya wamburanye iki koko umva se nakwima ikintu turamuka turyamye ahubwo se wampaye iki kubivugisha umunwa gusa nese wamburanye iki nyine niki wampaye oya wamburanye iki sheri wamburanye iki koko wamburanye iki koko urarebye usanga Yvonne ndi umugore wo kuryamisha ahantu hameze nkaho nese harwaye iki ahantu hameze gutya icyambere hano sibyo twibere hano turimo kuganira twasohokera kwakundi bumva ibintu bigusakuriza abantu batambuka bakabona ibyacu bakazagira ibyo bahuhibisa ngo kanaka ngo twababonye aha ni ngewe nawe twenye turi hano kandi ngewe abantu babiri sibyo iyo ari babiri nta muntu ushaka kuva mu undi sibyo kireke iyo turi batatu ibyo twakorera hano nta muntu wabimenya ni ngewe nawe twenyine
sheri nabundi urabona abantu nk'abariya b'abaturage umuntu nkuriye w'umuhinzi nanjye w'umutawunere amafaranga narayamuriye rwose ese sheri Kigufu se yari inshuti yawe koko kucyo wamuhemukiye sheri n'uguhemuka koko amafaranga ibihumbi binga kuko twananayasangiye byarangiza akanagerekaho no kunsuzugura ahubwo ni nk'ari we wariye kuko inzoga naguze uziko gutomera imodoka ishaje arangije agerekaho no kunterura kunyikorera nk'igitoki bajyanye ku isoko kuko nawe waramuhemukiye nese ubu ntago uzi ko ari muri prizo kubera wowe iyo wumufasha oya njye ntabwo namwifuriza guheramo azafungurwa ariko nawe ajya ari ikintu by'ubwo bura kugira ndataha agatuza buriya suri kureba sheri burangiye ukundeba gutya ndi umukarateka mfite imikandara irenze n'iya geti nakubise geti iri mu Bwongereza nkubita buruseli buriya kuvuga ngo afite ngo agatuza rahira buriya nakanyuza muri Nigeri ukirukanka bigacika njyewe oya rwose uri kunyemera ariko sheri buriya nujya undeba gutya sheri nujya undeba gutya ngo ndi gato gutya ngo ndananutse buriya njyewe kuri kungufu shotokani wa dori kuri za mayigeri zanjye buriya ndi urwembe ndi mubi cyane buriya ntanamumena buriya njyewe ariko mu kanya wari uvuze ngo kujya muri roge erega roge harimo uzitanga aramutse atuvuyemo se wa mukozi uzitanga ariko ahangaha naho ushatse waryama iyi nayo ni roge kandi ni roge ntawe utwishyuza amafaranga umva sheri hano ntiwikange nubwo hazi ntari ijana hakaza abasirikare hakaza iki hano ni mu bwatsi bwanjye sibyo ibindi byose byaza wabimbaza sibyo sheri sibyo noneho ubu washashe ngo turyame sheri ibiki koko umva nkubwire rero nkusabe ikintu kimwe urakuramo iyo myenda asaba ari rusasara aba ariyo ndyama imyenda njye impamvu nanagukunda n'iri kote narivanaho ukariryamaho ndarisasa uramo nyine byose usasa ndarisasa n'ubundi ikote urabona ni yandi agura 150-200 ndarivanye mu Bufaransa sibyo rireba uko riteye sibyo uriryamyeho nta kibazo sheri burangiye yaranyikoreye ndamwihanganira anjyana mu buyobozi ndamupo burangiye iyo nshaka kumumena njyewe banaramumenye kara gatuza agenda yareze muri kaburimbo njye burandi mubi cyane shushu nyama zabana ari bya ndavanga akagabo gahimba kandi kataraza aturetse nkari rwiwe nahita nkubura wanasiga ko ndi kumwe nawe zingwara umuntu wakwiyenguza turi kumwe sheri njyewe ngizere sheri wakiye wizere ni Kigufura turetse ara ntago byacika ntabwo ujye ubona imigeri yanjye ku mbuga nkoranyambaga ntabyo nzi sundi mubi cyane imigeri yanjye yo kuri YouTube niyo kuri YouTube nyine ni imbere ya kamera buriya imbere ya kamera iriya ni imigeri original uri kuyibona ku mbuga nkoranyambaga ni nakonye cangiye ndi muri komba benda gushemanga sheri waraye burandi mubi cyane ngiye nuzajya uri kumwe nanjye ujye wizera nta wapima no gukorosinga aho hantu ndi buranda rwana ndi mubi cyane haba no mu kabari buriyo narakaye kabari ndagahagarika bagafunga ubona hano ndongera kujya tutajyanye kugira ngo uzanganirire burangi nakubera isikoti ku buryo hagize n'uwinguza mu kabari yandi ngo baterane amavide ndabayora amajido mu minota 0 bose ukababona hasi kubera urukundo ngukunda urabona kuvura zigura 2,000 3,000 cyangwa ni 500 kuvura buri iraboneka hari n'akaringiti bitaga kuvura ikagura 500 kubona iri kote ryanjye nakubwiye ko 200 amakeya 150 nariguze mu Bufaransa ariko kubera urukundo ngukunda ngiye kwemera kuri gusasira muri twiryamire nyamara muri iyi minsi waranyanze reka ntabwo nakwanze ndukimba magara nta kazi kenshi ubaki ndahantu mu ishyamba ngomba gutwara amabuye none nange shaka yanjye wafashe amabuye ntabwo kubona nk'akanyamaswa gahubutse ugakubitira nta ntutuvuga ijambo ry'umusaza bari komeye kanyitwaza sikakabwa karugagira akahe siko ndakondera ngaka muri niko noneho wimanuka gusasira
ubundi twiryamire nta aho sasa turebe ivo reka ngo usasire mwana sheri sibyo ikote rirahenda uraryama hariya Ivona ishyamba ni rweru nase ko uragiye se ko wambwiye yuko nta cyaduhanga uragiye se ko wavuze ko karirutse sheri niyemeje kuguha urukundo ntabwo nagutererana nase warugiye warutinye niyo mpamvu nanjye ngo intare we intare uri muragiye iranyishaka niyanjye ingore we intare ingore ni ingome we ubundi sheri ibya kigufure byihorera ubundi twiganirira ibya love ari gasheri ndagukunda urananutse nuko ugakabye wagiye uryo ukabye sheba ukuntu ngana nuko ngana urabona bidakabije sheri burari twagira ngo urakana kanje cyangwa gakaza kanje kankurikira ariko sheri buriya ngiye ukura ko mfite kano gatayi mba nshaka iyi size yawe nawe basi uzarya ubyihoga nese umugeni nabonanutse nawe ukananuka urumva mu buriri bya bimeze bito ariko iyo ndi mu buriri meze nk'akana kawe ari sawa rero umuntu ashobora kunshaka mu buriri akambura nkagira ngo ni sikorete nkozeho uzagerageza tubongere ariko akazi ndagatunganya nyine uragatunganya ariko nyine akabyiboga wongereho gake birabaye rwose urabizi ndakwemera ndagukunda rusubira iyo ndi mu iki gituza cyawe nanone uri gukubagana kandi turi ku muhanda ku muhanda se hari ikibazo hari ubwo turi munsi hari ubwo turi under 18 se dufite uburenganzira n'ubundi sheri ndagukunda kandi nzaguhuza ku mutima ndaguhuza ku mutima sheri ndagukunda nzagukunda kugeza igihe nzapfa kigufura gizano gute sheri wari uzi ko nzagwayo sheri urambambishije sheri uranyikije kuko uretse kigufura gizano gute wambwiraga twambwiye wakose burusi ariko sheri unyikije mukubite zakarate sheri mukubite sheri wambabariye ko wari uzi ko nzagwayo ku manini reka nzagusubiza amafaranga reka nzakube gatatu ariko ntunyipe yewe wari uzi ko nzagwayo sheri uranyikije oya rwose sheri wahagurutse ukamukubita ntabwo wambwira ngo wamukubita unamukubita sheri haguruka umukubita kigufuri wambabariye koko mukubite muhaguruka ariko ubundi ufunguye amabariye kigufu amabariye ko bagukatiye bagukatiye gute sheri wahagurutse ubundi ukamukubita wambabariye sheri uri kureba ibintu nkore koko ungambanire sheri ungambanire kigufuri wambabariye koko kigufuri wambabariye yo sheri mukubite bambe mukubite ngo zikarate sheri mukubite zikarate sheri wamunyiza koko sheri wamunyiza sheri mukubite kurikura ntakina kigufuri wambabariye we waranyise kigufuri we wahita kuniga wawe wamwishywa wanjye wagiye ukamujyana ko namugwaye kuko wari wamwishywa wanjye mukubite kigufuri wambabariye kura munabari waranyise we babayobozi bawe bari babayobozi bawe bari kigufuri wambabariye ukagira imana zakarateza wambwiraga wakubite baburuse ndagwana amafaranga bose ni iki hano wambabariye koko ndahera kuruta witonde nawe genda ndahera genda ndagwana urumva ndahera kuruta babara we kunyitse dore na telefone we kunyitse ukagira imana kigufuri mbabariye ibihumbi byanjye bitatu muri telefone kandi nabwo ndasiga nkwishuka ugahambira babara ukagira imana babara kigufuri n'unyicyo ukabyara